Nitwa Ntihobose Donasiane ndi umukozi wa Diyoseze Gatorika ya Byumba muri Caritas, nkabashinzwe kongerera ubushobozi abatishoboye muri rusange, ariko by'umwihariko abagenerwa bikorwa ba gahunda za VUP na Girinka mu karere ka Burera, umurenge wa Bungwe, hashingiye ku masezerano Caritas ya Diyoseze ya Byumba yagiranye n'akarere ka Burera, cyane cyane mu gukurikirana gahunda zo gufasha no kurengera abatishoboye. Kugeza ubu ngubu nkurikije uburyo babikozemo twarabyishimiye, kuko bazanye na proshe itandukanye niyo twebwe twakoreshaga ijyanye no kugera ku mugenerwa bikorwa wa izo programu zigize VUP, ariyo minimum package MPG, VUP birimo public works, aho bagiye bashira abantu mu matsinda. Ayo matsinda rero yagiye abyara umusaruro, kuko bamenyanaga ubuyagara amatsinda mato, noneho uko babageraho bakamenya ibibazo byabo ndetse bakabasha no kubikemura. Kugeza ubu ngubu bageze ku rugero rushimishije, cyane ko bagize amatsinda agera kuri 54 agizwe n'abaturage bagera ku 1,320 ku bari bateganijwe 1,896. Muri abo ngabo abatarabonetse ni bamwe mu bimutse, abandi bakaba barapfuye, bigatuma uwo mubare warabaye mukeya. Ariko siko byari bimeze, kuko abaturage babyishimiye ndetse bakishimira kujya muri ayo matsinda. Mu gihe rero bari bamaze muri ayo matsinda, nk'umusaruro bagezeho ugaragarira buri muntu nuko abari bafite ubuzima buciriritse bagiye bazamuka, abari barihebye bakaganira ubwo bakaba barazamutse kubera kwigiranaho, ndetse no kuva iyo bari bakajya bajya mu matsinda, kuko bafite karendiriye y'amatsinda bahura nabo nayo buri cyumweru bishiriye muri ayo matsinda, ndetse bakaba ari n'amafaranga bizigama kugira ngo babigurire ibyo bo ubwabo imihigo bihigiye kugira ngo bayigereho. Nabatangariza ko kugeza ubu ngubu aya matsinda nababyeyi agera kuri 58 bamaze kugera kuri 1,512,000. Murumva rero ayo mafaranga arazenguruka kuri buri tsinda, ku buryo byadufashije ko ibibazo twakiraga bishingiye kuba batishoboye byaragabanutse. Narajya mu matsinda nafata amafaranga ngiye nk'inywera, ariko ubu mbonye ifaranga ndavuga ni itsinda rizaba ku wa kabiri, wenda niba mfashe igihumbi cy'igihumbi ndakenda nka kibika nkava ni uko biri kwazi ku wa kabiri nzagira iki, nzakigaba mu itsinda. Kuko nyamara kujya mu matsinda nubatse neza, mfite inzu nziza ntahamo, ntabwo ari inzu y'abakire cyane, ariko mu rwego turimo navuga ngo inzu ndimo gute ntanyagirwa, iyi nzu ni nziza. Nashishikariza buri wese amafaranga azajya abona mu itsinda akayakoresha neza rwose, ni ingirakamaro. Ndababwira ngo ushobora gufata amazi abana bawe ntibazajye epfiriya mu mihana kujya kuvomayo, ushobora kwigisha umwana, ngira ngo murabizi ko nigisha umwana amafaranga si ingirakamaro. Amafaranga nayakoraga mu itsinda, amafaranga atuma utira kujya mu itsinda, bituma amafaranga yawe utira ngo uyapfishe ubusa. Njyewe nagiye mu itsinda banguza amafaranga banguza 20 nguramo inama, niwe nama yarabyongeje inama ebyiri. Muri ayo masezerano rero Caritas ya Diyoseze ya Byumba ifitemo inshingano eshatu z'ingenzi, harimo gukangura, gushishikariza, ni ukuvuga gukora ubukangurambaga abagenerwabikorwa ba gahunda za VUP, Girinka, guhindura imyumvire n'imyitwarire igamije kuganisha abantu mu kwigira. Nari mfite abana, byari ngombwa kubarira ko bwari ubuzima bukomeye, kubera ko nabasigaranye ari batoya ndi umupfakazi, kubarira byari bigoye. Numvaga nihebye ko byanze bikunze nanjye iwanjye hatavayo umwana wize. Ku bw'ibyo rero kubera VUP nabaga nahembwe maze kubaka, ubundi narahembwaga amafaranga, ntangira gupanga umushinga wo kwigisha umwana, byari bikomeye cyane. Yize sogonderi murihirira, ubu ngubu bageze mu wa gatatu kaminuza, arajya gukora stage ku itariki 15.
sinari nzi nanjye ko ndi umudamu waryama kuri matora ariko ubu nanjye ndyama heza ubu nizigamira mu matsinda bitewe n'abakorera bushake bansura banyigishije gusazura akarima k'igikoni banyigishije gufata agakaye k'imihigo nkagendera ku mihigo ku buryo mfite agakaye ibyo numva nzageraho ndabyandika kugira ngo igihe cyose nzage ndeba kuri kakagaye n'ibimihigo niyemeje nayo hibuye amatarasi ko nagezemo nari umukene cyane niho bazanye ibyiciro babona ko nkwiriye kujya mu cyiciro cya mbere bitewe n'ubukene nari mfite maze kugera mu matarasi kose narakoze bakampemba neza ku gihe bampaye barampembaga nkagura ibati bakongera bampemba nkongera nkagura irindi bati nabaga mu nzu y'amategura noneho naje gusakara inzu y'amabati 25 ubwo nanone ikindi cya kabiri mbese nararaga ahantu habi hagenda nkajya guca udutusi mu ishyamba bitewe no kurara ahantu haba ariko kubera nageze mu cyiciro cya mbere rwose Caritas yanyitayeho naguze matora ubu ndara ahantu heza mwana ndamwigisha uko bikwiye yewe bancishikarije guhinga karima k'imboga umwana wanjye arya imboga nta kibazo icya kabiri rero dukora no gukora ubuvugizi ahantu twasanze ibibazo byinshi bigaragara bagenerwa bikorwa bizo gahunda bafite icyatumye neza hano naje gufatwa n'uburwayi budakira kubera asima baza kumpitamo bashyira mu cyiciro cya mbere bati ntiwaguma mu rugo kugira ngo nkureka siporo nk'abandi nanone amaguru ntaguma kwizinga mu rugo ari umwana asigayendera iwo bimukiye mu Bugande bamaze imyaka 23 bamusigiye ari umwana mutoya hanyuma mushyira mu ishuri arangiza primeri arije primeri abari muri secondaire umwaka wa gatandatu amafaranga mpembwa hano 10,000 ngerageza kugabanyamo kimwe cya kabiri nkamuguramo udukayi na n'ikaramu utundi nkaduhaha yewe ndunguka mbese nk'ubu mbonamo icyonjo nkabonamo isabune mpakaraba nkabonamo utuvuta nk'isiga hari n'igihe baduhembeye amezi ngahe atatu cyuri 30,000 nakuyemo ingurube nkuramo inkoko none ubu inkoko uyikonsenye nese ibyo atankoreye n'iki ikagame karambe mama we mugongo waguhita uragahora nje narakuvunitse kandi nkaba nararwaye impyiko ubundi aba ngaho narwaye impyiko ubwo rero naje kujya mu bamugaye aza kumpitamo kubera ubumuga ngo nanjye ngiye impabwe inkunga y'ingoboka nari umukene pe bigaragara nari umukene bigaragara ariko ubwo nyine aho ngiriye mu nkunga y'ingoboka nagiye mvuga cyane cyane nti wagira ngo njye duke ariko mbona ukuntu naba ahantu nk'abandi ubwo naje kujya nzigama kuzigama ntabwo nabikaga ahubwo najyaga mu matsinda cyangwa mu mashyirahamwe muri make nkagira inka nahawe impagafumbire agataka nari mfite gaharirwo nanga nkaba mbona utwo kurya nyamukire aya mashanyarazi ahantu bavugaga yuko nge batagomba kuyampa ngo ntuye kure kandi nkabona gusenya njya rugura nta n'ikibanza afite mbona bitanyoroheye ibyiza nuko nakwiyenda yenda nkashakisha ariko nkaba nabona umuriro mu rugo nuko nibyo ngibyo nababwira icya gatatu ni ukubongerera ubushobozi mu kubafasha guhindura imyitwarire dukoresha ikinamico rukuruzi ku buryo abantu baganira ku myitwarire myiza igaragara ku bagenerwabikorwa n'imyitwarire mibi abagenerwabikorwa bagaragaje ariko tugamije kubafasha kwifatira ingamba dukoresha ikaye rero muri buri rugo muri buri muryango aho umukangurambaga bafite ingo hagati ya 25 na 30 azisura buri kwezi buri cyumweru
bitewe n'uruhare cyangwa se n'ingorane bahuye nazo. Mu bintu rero tugenda tubashishikariza tubyo bita ibipimo cyangwa se indicator, harimo gusubiza abana mu mashuri, kureba ingo zifite urubyiruko rwarangije imyuga ariko ntirubone ibikoresho, kureba abantu badafite uturima tw'igikoni, abatarya imboga, abadafite ibiti by'imbuto, abafite muri gahunda ya girinka ariko ntibaha abana amata tukabibashishikariza, abadafite ibiraro cyangwa se ngo bafate neza amatungo, abadafite inzu nziza zibabereye ziberanye n'umuryango, ndetse n'abarangwa n'amakimbirane tukagenda tubafasha kurwanya ayo makimbirane dukoresheje uburyo butandukanye. Hari imfashanyigisho rero twifashisha cyane cyane kurwanya amakimbirane dukoresheje icyo bita ishuri ry'urugo rw'ubudahemuka. Dufitemo abasaza n'abakecuru twabihuguriye bahugura abafite amakimbirane. Noneho babakanguramaga bakigisha abantu gukora uturima tw'igikoni, ndetse bakabashishikariza no guhinga imboga. Hari imbogamizi duhura nazo. Icya mbere na mbere ni icyorezo cya COVID-19 cyatumye Caritas idakoresha uburyo isanzwe ikoresha, cyane cyane mu bukangurambaga ndetse no kongera ubushobozi. Hari kandi icyo cyorezo cyatumye abari bahawe amafaranga ya VUP, ibyo bita financial services, ni inguzanyo ihabwa abari muri VUP, byatumye bahindura imishinga nibura 98%, aho bari mu bucuruzi cyangwa se mu bworozi, ubucuruzi babuze aho bacururiza kuko bahise bajya muri gahunda ya guma mu rugo, abandi babura ibiryo by'amatungo ndetse n'imboga cyangwa se imbuto z'indobanure bituma bahindura imishinga. Hanyuma ikindi duhura nacyo cy'ingorane ni uko hari abafatanyabikorwa cyangwa abagenerwa bikorwa bitabishingizi, batageza kuri gahunda, batageza ibyo Leta yageneye ubufasha ngo bageze kuri ba nyirabwo. Harimo nk'abo twabonye bagenda bakandikisha irangamuntu z'abagenerwa bikorwa bagahabwa inka, hanyuma bikagaragara ko batazibashyikiriza. Harimo n'abajya gufata amafaranga bakagabana n'abagenerwa bikorwa kubera ko badafite imbaraga, cyane cyane babandi bafite ubumuga, babandi batishoboye, ukabona ntibabagejejeho amafaranga. Hanyuma rero ntitwakwirengagiza ko hari ubukene bukabije mu muryango butuma batagera kuri za ntego zose zishingiye kuri gahunda y'ibikorwa. Ikindi gikorwa ubona cy'ingorane nanone y'ingorabahizi ni uko hari amakimbirane mu muryango. Ayo makimbirane atuma habaho kwishishanya mu bashakanye, ugasanga harimo ubujura, harimo gupfusha ubusa ibivuye ku musaruro wavuye muri izo gahunda za VUP, ku buryo usanga hari abatandukanye, ugasanga abana bari mu rugo bonyine, umugabo aba wenyine, umugore aba wenyine. Ibyo rero bituma ya matungo ahazaharira. Bimwe mu bibazo duhura nabyo mu gukurikirana ibikorwa bya VUP na gahunda za Girinka ni uko hari abafata nabi amatungo bahawe cyangwa se baba bamaze kuzitura bakavuga bati n'ubundi twarangije kuzitura, ariko hari n'abazigurisha rwihishwa ku buryo komite ishinzwe gukurikirana inka n'abakangurambaga batabimenya kuko bazigurisha nijoro. Nk'iyi ngiyi kuwa gatatu w'igishijana n'abasuye sanga harimo inka none sanze bayigurishije, hari abazihaye batazikwiriye batazishoboye nk'abana b'imfubyi cyangwa abageze mu zabukuru, nta bwatsi bafite, nta masambu bafite. Impamvu ndi muri Girinka turi abana b'imfubyi n'ubundi mama arapfuye, papa n'ubundi azana undi mudamu, ubwo tubana turi batatu. Impamvu wenda iyi saba inka isa nabi, twabuze ubushobozi bwo kubura isakaro, ariko wenda hari igihe Imana izadufasha ikaboneka tukubaka n'ikiraro tukagisakarira. Tukiri muri gahunda ya Girinka ni uko inka zipfuye ziragurishwa zikavamo amafaranga. Ayo mafaranga nta gahunda iriho ihamye yo kugerageza kuyabika ngo bashumbushe abantu, ugasanga mwabizwe na n'uwagurisha inka nyiri iyo nka, ugasanga mwabizwe n'umudugudu, andi usanga ari mu kagari, ugasanga rero ni ibibazo. Noneho mu birebana n'ibyo bita gufata inguzanyo, hari aho usanga bari ku rutonde twabonyeho batatu ariko batarazifashe kubera impamvu zitandukanye. Hari nabo twabonye bari ku mariste nk'abiri, umwe ukamusanga mu dugari ari nabo na bushenya, icyo nacyo ni ingorane. Hanyuma tukaba dufite rero ibyifuzo by'uko ibikorwa twatangiye bitagomba guhagarara, akarere kakabikomeza, gusa Caritas kubera ko ari ikigo gihoraho kandi gikomeye kizakomeza kubaba hafi, ariko akarere ndetse n'umurenge
bakagombye gufata ari amatsinda dufite akabishingiro by'iterambere ry'umuturage. Hari isomo rero bidusigiye ubufatanye n'inzego ni ngombwa, ndetse no kugira abantu bakurikirana abatishoboye buri munsi ni byiza kurushaho. Tukaba twifuza ko bishobotse habaho gahunda ihamye yo gukomeza bino bikorwa ari akarere ka Burera, ari LODA ndetse na RGB, kuko aribo bafitanye amasezerano n'akarere. Nkabashimira rero Caritas yashyizeho ikipe nini, umuyobozi mukuru ni nyiricyubahiro Musenyeri Severine Nzakamwita uhoza ku mutima abatishoboye, na Padiri Directeur mu rwego rwa Diyoseze, ndetse dufite na umuntu mu rwego rwa Caritas muri Paroisse na komite ya Caritas ikurikirana bino bikorwa. Tunashimira nyine Caritas yashyizeho imodoka yo kwita kuri ba bantu, ndetse n'ibikoresho bifatika byo mu biro, ari za computer, ari za ordinateur, ari amapareye, ari za moto n'ibindi bikenerwa, ku buryo usanga gukurikirana ibikorwa bikorwa buri munsi.